ishusho washyize kuri YouTube channel yirebwe n'abantu miliyoni, YouTube yishyura channel yawe ibihumbi 2 by'amadolari y'Amerika ajya kungana na miliyoni 2 z'amanyarwanda. Network. Ladies and gentlemen, please welcome. Nongeye kugusuhuza kandi ngo hayi ikaze wowe wakoze subscribe kuri channel yacu ya Kinigi Network. Uyu munsi rero turagarutse mu kiganiro biratangaje nkuko mwatwandikiye muri benshi rero mudusaba kubaganirira kubijyanye n'imikoreshereze ya social media n'uburyo ndetse twayibyaza umusaruro. Uyu munsi rero ndaza kukuganirira ku buryo ushobora gukorera amafaranga unyuze kuri YouTube. Miliyoni nyinshi z'abantu ku isi hirya no hino birirwa ku mbuga nkoranyambaga tuzi nka social media bashakisha byinshi bitandukanye, inyandiko, amashusho, amajwi ndetse n'amafoto. Ariko kandi hari abadatekereza ku waba yashize ibyo ngibyo bashakisha kuri izo mbuga. Niyo mpamvu rero ngira ngo nkubwire ko hari ibanga benshi bamaze no gukiriramo kuri uyu munsi. Ese bisaba iki kugira ngo winjize amafaranga kuri YouTube? Nawe wabikora. Iki kiganiro kizajya kikugeraho mu buryo bw'uruhererekane, kikaza gusobanurira uburyo burambuye ushobora kwifashisha social media ukinjiza amafaranga aho kugira ngo ukoreshe social media nk'uwishimisha. Ntuzacikwe, kora subscribe. Uyu munsi mu gice cyacu cya mbere turaza kugusobanurira icyo bisaba kugira ngo utangire kwinjiza amafaranga ukoresheje YouTube. Benshi bakunda gukoresha nk'abishimisha. Utangire gukorera amafaranga rero kuri YouTube, icambere bigusaba no kuba ufite channel kuri YouTube. Birumvikana ibi ngibi yenda nabyo tuzabirebera hamwe uburyo ushobora gukora channel yawe kuri YouTube. Ariko kandi by'umwihariko ugomba kumenya ko buri muntu wese ufite email ya Gmail, no kuvuga ufite account kuri Google, ashobora kugira channel ya YouTube. Network. Ladies and gentlemen, please welcome. Iyo wamaze kugira channel ya YouTube rero ikindi urasabwa gukora cyane, urasabwa gutegura video ziza gukundwa n'abantu benshi. By'umwihariko bikaba bigusaba kugira byibuze abakora subscribe kuri channel yawe 1000 kugira ngo utangire kwemererwa kuba watangira gukorera amafaranga kuri YouTube channel yawe. Ibi ngibi bijyana n'uburyo ukora. Iyo ushyiraho video nyinshi kandi nziza zikunzwe, bituma abakunzi bawe bakora subscribe kugira ngo n'izindi uzashiraho bazashobore kuzibona. Iyi rero ni intambwe ya kabiri mu ntambwe ndibuze kukubwira uyu munsi mu gice cyacu cya mbere kikwereka uburyo social media zishobora kubyazwa amafaranga. Intambwe ya gatatu izagufasha gukorera amafaranga kuri YouTube rero, cyangwa kwemererwa gutangira gukorera amafaranga. Birasaba ngo video zawe igiteranyo cy'iminota zarebwe kibe kingana n'amasaha 4,000 mu gihe cy'amezi 12. Bishatse kuvuga iki? Hari icyitwa watch time, ni igihe abarebye videos zose ziri kuri YouTube channel yawe ugiteranyije gishobora kungana n'amasaha 4,000 cyangwa hejuru y'4,000. Ariko ibyo bikaba bibarwa mu gihe kingana n'amezi 12. Bivuze ngo video washyize kuri YouTube channel yawe kuva mu kwezi kwa mbere kugera mu kwezi kwa 12, iyo ushobora guteranya igihe zarebwe kikangana n'iminota 240, ibyo bingana n'amasaha 4,000, icyo gihe YouTube ikwemerera kuba yatangira gukorana nawe mu buryo bwo gukorera amafaranga, cyangwa se YouTube channel monetization. Ibi ngibi biraza byiyongera kuri bya bindi twahereyeho twavuze mbere, birimo kuba ufite YouTube channel,
ukaba umaze kugeza ku basubscribers 1000 cyangwa kurenzaho, hanyuma hakiyongeraho no kuba YouTube channel yawe ishobora kuba yarebwa amasaha 4000 mu gihe cy'umwaka. K-Network. Ubutaha nzakubwira ubundi buryo butandukanye ushobora kwishyurwa binyuze mu bikorwa byawe bya YouTube channel. Ndagushimiye kandi ngusabye gukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibindi biganiro by'ubutaha. Iyi ni Kinigi Network, nari Joseph Park.